Mambo vipi, bimeze bite? Ha, noneho uburyo ngarutsemo ni iki n'iki. Bajama banjye, muri tayari? Mutinya kubawa, turi tayari. Siniya ku ifarashi ye hamwe na Smart Guys. Nk'ibisanzwe, uyu munsi mbazaniye ko bise Abashimusi. Ha, mwarebye twinshi. Mambo vipi, Siniya ku ifarashi. Wansanga kuri Instagram yanjye wanditsemo Siniya nyiri farashi, cyangwa se ukanadukurikira kuri Instagram yitwa Smart Guys TV. Mambo vipi, niki niki, mbibutsa gukanda subscribe n'ibindi n'ibindi. Ha, bakise Abashimusi. Muri tayari? Mutinya kubawa, tano kwa tano duhora turi tayari. Bimeze biti hirya hino? Twirinde insandaguza n'iki n'iki. Bakise Abashimusi, ni Smart Guys ku bufatanye na Siniya ku ifarashi. Gutumika nibyo bituranga. Mambo vipi, mwibutsa gukanda subscribe kuko murabizi ibikorwa byacu ni ntagereranywa, turi indashyikirwa. Ikindi kandi, njye noneho mba nariye, buriya nananyweye, nanasigaje. Bimeze biti? Bakise Abashimusi, dore izina rya filime yacu ihita irangira. Pana bya bindi bavuga ngo nimuzaci ku kindi gice. Ah, tugiye guhita tukareba na finale, the band arapfa. Bimeze bite? Siniya ku ifarashi, cya cyamamare, nyiri note, nyiramahiti hirya hino, hamwe na Smart Guys. Niki niki, tuje gutumika nk'ibisanzwe. Wasiga n'igitekerezo cyawe muri comment hasi. Dutangira nkubita mbangura Abashimusi. Dutangira abacaho. Bimeze bite? Bakise Abashimusi. Geze hano, feri nk'iz'amapusi cyangwa imbwa, imitimbwe, amaferi. Bimeze bite hano? Bimeze bite? Filimi yacu bayise Abashimusi. Mambo vipi, bimeze bite? Tera tera, buretse filimi yacu izina mwaribonye ni Abashimusi. Buretse banze bagusubiza inyuma ho gatoya cyane mbere y'uko bari abasore babiri barwana. Bagusubiza inyuma mbere y'uko bari abasore babiri barwana. Hakuno hari mu turimo two mu rugo, twa turimo twokamye ba bahungu bandi akazi kananiye. Ifura koko twese nari. Uracyafura mama? Ko wajyanye na Tempo utaha mu nkoko. Tempo aba yakurindagije, mwana wa uriya muhungu bamwita Tempo. Reka mbifure vuba na vuba. Kambifure mama. Bamutindije cyane. Ah, ntabwo twatinze mukecuru. Umusore bamwita Tempo. Nyine urabona. Mama, nyine uyu mukobwa. Tempo ashaka kukubwira. Hari ikintu Tempo ashaka kukubwira. Yego. Nambwire. Nagira ngo Viva dutemberaneho, numvaga. Ati umukobwa wawe Viva dutemberane. Aho ni mugende, ariko apfa kuba ari butahe kare. Murakoze mama. Disi Tempo ni umwana mwiza, waraza akaka uruhushya ku bana b'abandi. Ubwo abandi bahungu bino b'iki gihe, b'iyi minsi, ariko njye ntarimo, bo bameze nk'iki harya, nk'agaca gatwaye inkoko. Disi Tempo yo ni umwana mwiza, araza akaka n'agahushya. Oya mama, Viva ndamucyura kare rwose. Ndamucyura kare, ni ukuri. Hano yamaze gutaha. Muzane kare. Atari hano. Oya, ndubahiriza. Papa atatuvunira mu mavi twese, umucyure kare. Kandi urakoze. Agomba kumucyura kare. Ni umukobwa w'abandi, bamwita Viva. Burya amasomo wari warayarangije? Harya yasoje kwiga muhu? Natinze. Ababyeyi se bameze? Ababyeyi baraho, oya nta Tempo. tinze. Chéri, ntabwo utinze, dutembere. Muragiye. Ajye gutembera na chéri we. Ko mubanga. Ni Tempo. Banguka, yego. Mama, turatebuka. Mubanguke. Tempo na chéri we bajya mu butembere. Hana b'iyi minsi ni urukundo cyane, amadayimoni. Tempo na chéri we bajya mu butembere. Disi Tempo ni ba bahungu bameze nk'abahungu bo muri za 80. Ubundi abahungu b'iki gihe ahita afata umwana akamujyana mu mbari n'iki n'iki, bakajya no mu buyobe. Ariko reba Tempo dore ajyana umwana mu busitani, akamwereka uturabyo muri jardin. Mbega Tempo nahataniye n'aho ngo muri za 80. Kumbe hano abanyamugi, ukireba abambaye izi nkweto harimo kibobo na bene wabo n'iki n'iki n'izindi nsandaguza. Maka niwe uyoboye imbere na kibobo ku ruhande n'amafimi. Ha! Iki ni iki? Umujyi ni uwacu. Noneho rwa rumugira rwo munaruzane. Do Tempo ukagenda akirigita. Ateretana na chéri we, abandi bari muri na rwa rumogi muruzane, urundi rwashize, abakiriya babaye benshi. Kumbe dore Tempo na chéri. Mwana chéri, tugende njye kukwereka uturabyo. Aho ni Tempo. Kumbe hano Tempo na chéri we. Chéri, tuzabyara imanga. Yego, birimira hano. Kumbe Maka yarababonye, bamwita Maka, muramuzi, mwibuke muri Smart Guys ibisanzwe muko bita umunsi mubi ka Smart Guys. Nanone hamwe na Sini ni mukazi. Uriya mukobwa ndamushaka. Uriya mukobwa ndamushaka, dore kibobo. Boss. Boss. Kariya kajama bari kumutuka. Nakariya kajama tukazane n'iki n'iki. Oya, kariya kajama ko mukihorera kuko Kariya kajama mukihorera. kazanye kateza akavuyo, ugasanga ibintu birangirika. Katuma ibintu bihinduka insandaguza, bikaba yare yare. Kazana n'akavuyo mugeze ahantu hatari abantu. Mukarangize, umukobwa mumuzane. Uri umukobwa. Uriya mwana uhiye kuriya ntabwo yancika. Na Mirabyo, umva Mbappe. We. Kirituye. Mbappe na Mirabyo, uyu ni Kibobo. Hatari abantu. Ha! Ndamushaka. Kibobo niwe uyoboye igikundi, Maka arabohereza, niwe boss, Kibobo ayoboye igikundi. Kanjyana na Debrine na Mirabyo, umva Mbappe, sikiriti yiteho, umva. Umutekano wa boss. Tubatangirira imbere. Tubazenguruka imbere sha, kari agahungu k'insandaguza tukavunire mu mavi, ubundi tujyane umukobwa tumuzanire. Boss ajya gushimuta umukobwa, ni chéri wa Tempo. Kibobo banza ryo kumwifungo hano, dore ukuntu abareba. Disi Tempo abagenda yereka chéri w'uturabyo two mu muhanda, amubwira ati: "Chéri, ariko buriya ujya umenya yuko ntajya nkunda kunywa Fanta ya orange, nkunda Skol." Tempo iyo niyo mitoma. Chéri, ntugire ikibazo, zose ni Fanta. Kumbe cyo barimo barabareba. Nukuba ndi kumwe nawe. Chéri, ndaje. Ukuri si uburyarya. Chéri yamwongoreye, amubwira ko agiye ku aje arahagiye gato. Chéri, nta kibazo, kangutegereze, niki niki, ndaje gato. Mvuyemo be ndagukunda. Umukobwa yakagiye yategereza, areba ko atinzera. Chéri, chéri, ko utinzeyo? Aza kureba chéri watinzeyo. Bimeze bite? Ni Tempo, chéri we ndetse abari bapanze kumushimuta bakamushyira Maka, ni umukire bita Maka uyoboye n'amabandi. Dore nguyu hano ni Maka. Aba yariye, yananyweye, yanasigaje, ni Maka kutumikana ibintu yitaho. Umukobwa kumbe baramuzanye. Rwa Kibobo rwamukubise ibitugu, tugende. Viva chéri wa Tempo baramushimuse tayari. Abagabo ni abarara, ntabwo boss yamwifuza ngo amubure, ni ibintu bidashoboka. Injira, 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 urigira make, injira. Banegekaho twagiye, boss baramushimuse umukobwa tayari, umukobwa baramushimuse, ni chéri wa Tempo, baramushimuse. Ni Maka n'abarara be, baba bumva umujyi ari uwabo n'iki n'iki. Tempo chéri warajyanywe, kandi mbibutse mama wa Viva yari yabwiye Tempo ngo: "Umwana wanjye umugarure kare." Dore mama wa Viva hano ayirimbira twa turimbo two mu bitabo, ahimbaza Imana n'iki n'iki, cyo atazi umwana warashimuswe. Abarara bamwishimiye nyine, bagomba kugenda bakamwishimishirizaho, ibyangombwa bakanamugurishamo make. Tempo avayo kwa nyirabukwe, ni Tempo, baramujyanye, baramujyanye. Viva baramujyanye. Viva baramujyanye. Bakuze ngo Bavuye hano umubwiye Oya, kuki? Nakubwiye ngo Tempo. Bose nta Ntabwo nageze, ariko baramujyanye. Umwana vuba. Mwana wanjye. Ndazibandwa nzerekeza. Tayari baramujyanye. Tempo, Tempo. Tempo umusa kombe, Tempo hano karitsiye iramuzi, bajyanye chéri we, karitsiye yose ibimuzi. Tempo. Iki? Kuki ubitera amabuye? Urava urajyayo? Jyanye. Baramujyanye. Viva baramujyanye. Viva wa muchéri wanjye barabazana agakupure nyine kabiciye muri karitsiye, umukobwa baramujyanye n'abarara. Kurikira rebe ko yamubona. Ni Tempo, bajyanye chéri we. Kumbe hano hari indi G. Tempo. Mwana vipi? Salamu. Musa, salamu. Plus uri kwirukanka cyane. Kuki ubitera n'amabuye? Vipi mwana? Hatari. Yatari mwana. Danger. Bigenze bitese i danger. Uri muri siporo se? Mwana, ni siporo zo kuzuba za saa 6, oya. Bamushi inde. Viva. Viva bamujyanye. Viva chéri wanjye baramushimuse. Sinzi ngo ntanamukura hehe. Sinzi abamujyanye. Yambaza ari ngo Ariko baramujyanye. Bamukuye iwabo cyangwa? Bamushimutiye iwabo cyangwa baramugushikuje? Atembereye njye nawe. Twatembereye, ndi kumwereka uturabyo n'utunyoni. Baramujyanye. Nyine baba baramujyanye, sinzi ukuntu nanjye bigenze. Jyanye rwose, ubona ataye umutwe. Ah, none se hari umuntu musanzwe mufitanye ikibazo? Hari umuntu mufitanye ikibazo? Oya. Bishatse kuvuga ngo niba nta muntu ufitanye ikibazo, nta muntu ufitiye ideni, Ati niba nta muntu ufitanye ikibazo, nta deni ufitiye abantu, ubwo ngubwo uko umuntu waba ujyanye chérie wawe ni nkwereke, shakira muri ba barara Shakira mu barara bino, abarara baba bazwi baciye ibintu muri karitsiye. Ubwo urasiga. Uransiga mwana. Kubabwira. Mwe muri aho, ndababwira, ndaje. Ajya kureba chérie we mu barara. Abarara hano bari ku nkari y'inkoko. Ha! Dore ka kabaho nako karahari, akabaho bariyo umunsi nanjye mu mpasi inkari y'inkoko, bari ku nkari y'inkoko. Nkari y'inkoko irimo iranyobwa, baba bavanzemo n'ifumbire mvaruganda, ubundi bakanywa bakica n'icyaka n'iki n'iki. Abasa mu mpasi ku nkari y'inkoko kakabobo komeye tempa. Ageze hano, abarara bari ku nkari y'inkoko n'urumogi. Namenye neza niba atari umupolisi. Umunsi amenya neza niba atari umupolisi. Urabizi, inkari y'inkoko kuyinywa ntabwo byemewe muri leta. Uyavayo. Inkari y'inkoko irongoza. Uragenzwa n'iki? Ni Uvipi zawe, urashaka ku nkari y'inkoko? Niba ari icyo kunywa ushaka, Niba ari icyo kunywa ushaka, ntacyo. Amacupa uri kubona hariya niyo yari asigaye, twayanyweye. Ari amacupa twayanyweye. Akariya gasigaye dore urabona ni gake, ntabwo twaguha. Nakara ntitwaguha. Niba nawe ukunda kunywa inkari y'inkoko, ntabwo tuguha. Ntacyo kunywa cyanyu nshaka. Ntabwo nkeneye ibyo kunywa byanyu. Umukobwa uri hano. Nshaka umukobwa wanjye uri hano, chérie. Umukobwa hano? Arashaka umukobwa basa. Hano hari umukobwa w'abara. Hari umukobwa utuye inora. Wapi wana? Wapi wana basa? Nta mukobwa utuye ino mwirigararika nawe. Ngagendera. Igendere wangu wewe uretse. Ni wa mushyitsi umfashe wowe n'undi. Uyu mugiga ntumfasha cyangwa undi muntu? Cyangwa mwihore. Mukubite cyangwa mwihore, ni kabobo. Kureka nze mbereka. Kambereka kabobo aba yariye, yanyweye n'inkari y'inkoko yanasigaje. Basanze kabobo arimo arasubira. Aha uzi ko ukuntu bigenza nibyo mpora mbabwira do. Ni ukuvuga ngo tempo asanze abarara barimo barasubira do, bari ku nkari y'inkoko, bari gusubira ewan ewan, bari gusubira. Ibyo njya mbabwira ngo ubundi njye mba nariye, nanyweye, nanasigaje, ku buryo niyo mbishatse ndanasubira. Twayanyweye. Akariya gasigaye dore urabona ni gake, ntabwo twaguha. Ntabwo tuguha. Kunywa cyanyu nshaka, ndashaka umukobwa. Ntaze kunywa cyanyu nshaka, nshaka chérie wanjye. Black arashaka umukobwa. Abasanga arashaka umukobwa. Bara. Wapi wana? Nta mukobwa utuye inama, ari kutwicira peti. Turi gusubira, buretse bari gusubira n'abarara. Wa n'undi. Ni umugingo unkozeho. Cyangwa mwihore. Ikaba mukubite. Kureka nze mbereka. Kabobo buretse. Aje mubakubitire mwebwe mu myuka. Umva, njye ni munzi yo nanyweye inkari y'inkoko, kanze mbereke, ni kabobo buretse ari canga. Imwe arahwera, imwe arahwera, inkari y'inkoko irongoza, buretse ewa imwe inkari y'inkoko irongoza umusa. Mwesha. Tumikajyayo nawe umusa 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 yoji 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 mani ndiji mani ndiji n'agatsatira bizubatse rebe. Wabonye. Mana mfasha, fata inkari y'inkoko ndaje. Abasa iyi Babiloni nyemeza abasa yoji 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 Bami. Musa inkari y'inkoko irongoza utangwire undi murara hasi. Shaka chérie we abasa cy'inka y'inkoko igishiramo abaji ko mu nkwebye wana ji. None se wangu kivanayo hano kiri ku nkari y'inkoko, kibanza kimena kari gasiga byari birimo bisubira, biba byanyweye kare. Kanze ngukubite icupa sha, ndakumena umutwe. Kanze ngumene umutwe wumirwe, kanze ngumene icwanga. Hamwe buretse buretse kirahindura kiramutera, uretse n'igihe uretse urebe kiramutera, uretse kantu kirahindura kiramutera. Yoji yo yo yo, dore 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 horo do, uretse rero swingize inka y'inkoko do, uretse rebe uretse tera uretse uretse dore horo do yoji umusa ugiye kumba kubisa siporo kiramubura do kubera amaswingi yoji umusa yo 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 kiramubura babya yo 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 man uretse rimwe umusa uramfatiranye, uretse rebe uretse rebe inka y'inkoko si ikintu, uretse urebe umusa uranywebye ji rimwe ji uramfatiranye. Utubandi duciritse hasi, ntabwo abona chérie we, chérie we ntabwo aboneka. Yinjira indani abanza acakaza amabandi, reka abona chérie we. Wibutsa ko ushobora gukanda follow kuri Instagram yanjye ni Siriya Nyiri Farashi, na Instagram ya Smart Guys ni Smart Guys TV, wadusangayo twembi tukahabana. Kumbe hano hari abandi barara, dore Kibweja, Kibweja ni n'irindi G bari ku rumogi. Ibona umusore rwavuye Colombia, urumogi rwa Rwavuye Colombia, umunsi wanjye urwanjye rwavuye Jamaica. N'abarara babiri, umwe afite urwavuye Colombia, undi rwavuye Jamaica, bari ku rumogi. Mana, ubundi uzanywa akantu, urya akantu ji bari ku kantu. N'abarara yacyari mu marigara, akeneye umukunzi. Abarara baramujyanye. Nihajye hacurwa warahinze. Barara baramujyanye. Bimeze bite? Ni tempo. Mana, urwanjye ni urunyakolombia ikibweje. Mukazi gukiya n'inyagasambura rema musaza abakobwa n'abuze Kigali mu Rwanda. Yoji yoji hirya hino abajama banjye risiniya kwifarashi ye 5 kwa 5 mba mabaye dutumika n'iki n'iki. Mambo vipi? Abara ninde utuvangiye? Bari ku rumogi rwabo. Uriya muginga ninde man? Iriya Babiloni ntabwo mbizi. Genda umubaze icyo ashaka. Baratuvangiye turi ku rumogi, urumogi, urumogi. Murara G, njye ndi na swing man G. Urashaka icyona? Uri umupolisi? Uri umupolisi? Siba akantu arahwera. Uretse urebe akantu utagira, uretse urebe urarega ntabwo nabiba do. Rimwe arahwera. Ryama buhoro udapfa, sinzira. Ikirara, ikindi kirara, buretse ikirara kushaka sheri we, buretse. Mambo vipi? Umwana we yariye yananyweye, ni tempo yanasigaje ikirara. Komana nyagasani, ninjye njyenyine nk'urumogi urumogi muri iki gihugu cy'u Rwanda koko. Ikirara, ikirara ngicyo. Hano hari abari gutunda, niba ari inkwi, niba ari amakara. Abakarani, abakarani babiri. Ikirara ko bagiga abakarani ntabwo tuzavuga sha. Ikirara, abakarani barumirwa. Mbega umwana wariye tize, uno mwana aba yariye yananyweye, dore nguwo. Uretse urebe abakarani, ikirara, abakarani, abakarani, abakarani. Ikirara uve mu nzira. Abakarani ntabwo tuzavuga koko muri iki gihugu. Dore umwana aba yariye yananyweye yanasigaje n'iki n'iki, ari no kwifarashi ye. Mambo vipi? Uretse siniya nk'ibisanzwe. Cyumvijwe ari irya siniya. Murabizi ko siniya ari umwe, ninjye musobanuza umwe usigaye muri iki gihugu, abandi babaye n'ibikanitani. Uretse nyagasani, ninjye nk'urumogi mu Rwanda gusa koko. Kirara gicaho. Kimwe cyo nangira gutura mu karitsiye nk'izi ngizi. Karitsiye nk'izi ngizi ntabwo njye nagomba. Izi karitsiye nicyo mpfa nazo. Karitsiye z'abantu banywa urumogi. Hirya niho haba amahoro. Ubundi karitsiye ni Gatsata, karitsiye ni za Kibungo, karitsiye ni za kumucuruza, kumukoramo imiti y'imbeba. Izi karitsiye zacu z'amabandi barajya gucuruza umuntu, baramukoramo imiti y'imbeba, baramuteka bamurye. Ibi ntabwo byumvikana. Ibi ntabwo mbyumva. Yigize umunyabwenge cyane. Hari ibi n'abatumva. Yigize n'umudiplomate, hari ibintu mba numva. Ibi ni keretse mwumve. Ibi ntabwo byumvikana. Ibi ntabwo njye mbyumva. Nkanjye nk'umuntu w'umunyamashuri. Kumbe disi tempo yagarutse imbokoboko, bigaragara ko abuze umukunzi we. Bigaragara ko amabandi yamaze kujyana umukunzi we. Karitsiye zose nazengurutse na abarara bose, karitsiye zabo zose nazigezemo, umukunzi ndamubuze. Viva hose, ibirara byose ndabitimbaguye, ariko ndamubuze umukunzi wanjye. Abo nta kintu bakumarira. Nabajije bose baranze. Umukunzi arabuze. Icyo nakora? Icyo nakora mwanze. Ahubwo reka nkugire inama. Akanama katarakimbwa. Dushakire mu mafia bo. Shakira mu mafia niba muharara byanze. Usanga aba mafia nyene ni ibyebe bikuru biriba birenze uturara twa nta kigenda. Shakira muri aba mafia. Ahantu nzi ibyiciro by'aba mafia bigera kuri 3. Aha turi mujyi wacu urimo ibyiciro 3 by'aba mafia. Tukamubura. Aho hose nugerayo ukamubura. Turitabaza polisi n'izindi nzego za leta z'ubuyobozi zidufasha. Kombe hano Kibubu. Numwe mu bajyanye Viva Sheri wa Tempo. Ari hano abarimo no gucata. Hano Tempo agera ku bamafia ba mbere. Aba nibo bajyanye umukunzi. Kibo bakimubona ubundi baravuga ngo ubu abonwa n'uhagaze. Kandi ngo umunyabyaha yirukanka nawe umwirukankanye, ku buryo ngo na shitani niwe wamushyira mu ijuru yakongera akivanayo. Uyu nguyu Umusa cyaboneka ari intambara tayari, nta no kuvugana. Umusa aya marigara ntabwo yasanzwe yazamo, rero ni intambara tu. Meze bite Kibovu kuri tempo? Uretse mambo vipi? Bari shaka umukunzi kiramutera. Uretse urebe gifite Eric Have tombora. Uretse urebe ni Eric Have tombora. Uretse Umusa yiyaminiye Umusa. Urumogi. Ikigoryi si ikintu kiriyaminiya. Yawe mugere ugutwi. Gutwi barakomera gari ubwenge wanjye girawe. Ntabwo cyumva buretse umusa iji. Fata wa mugere. Yawe baratsirabe. Bakise abashimusa cyari siniya mwumva. Sanga kuri Instagram yanjye ni siniya nyiri farashi. Ukande follow tuhabane. Kiriyaminiya umusa urumugise ikintu ndiyaminiya sha. Utazansuzugura aragitera gabanya urumugi. Ndashaka umukobwa mwatwa. Shaka sheri wanjye mwatwa. We mwana. Ntago muzi. Agifashaho kumbe yahise akibuka kare ari kumwe na sheri we batembera amwereka uturabyo n'utunyoni kiwo bamunyuzeho. Tempo yarabyibutse. Bakinyuzeho kibacunga kibahengereza. Wa muginga we sha naho nkuzi kare ntitwahuye. Nawe wa muginga we ndakubwira umusa ndakubwira nyine uramanuka manuka hariya hepfo utambike tubiri ukate urabona ikizu gishaje. Ikizu gishaje no sheri wawe twamufungiye. Urakoze wa muginga we nenda kujyanayo tugende uhanyereke tuzanambesha wa muginga we. Yabuze sheri we arimo aramushaka ni tempo. Arerekera ajya kureba sheri we bimeze bite. Sheri we bamufungiye ahantu ngo hari ikizu gishaje kitabamo abantu. Wabatumye ni boss bita Mark mukuru w'ibibandi. Arerekeye kumbe hano iki mukibuke mu munsi w'ibice byose kirimo. Hello boss. Yego. Kanda kuri warehouse turagukeneye. Sanga kuri ya warehouse twashimute mu mukobwa. Umuhungu ndabona yaje guteza ibyago. Kagahungu kaje guteza ibyago. We muhungu. Wa undi wa mukobwa. Umwe twashimutiye sheri we. Ndabona afite wifi. Afite cya wifi cya kibobo yakizanye vayo. Niko kuntu yamenye icyo cyamurangi sawa ndaje. Sinzira nawe. Bakirya akantu kamwe kirasinzira. Aje kureba sheri we. Kumbe disi mindani mu kizu. Sheri we niho hanafungiye kuko uko bigaragara. Sheri niho afungiye. Sheri hano. Byamuhambiriye. Byamuziritse ku gatebe. Kumbe hano yoji uyu munsi boss aranahemba man. Yagiye kuranguza urumogi. Agashara karaboneka. Ava yitonze. Agashara ka boss karaboneka uyu munsi. Uretse yo ninduje kubidobya. G uyu munsi tutaraye G ntabwo ngubita narahembwa umusa. Uretse gabanya urumogi bundi wariye sinasigaza. Nta nubwo nahaza. Ujye ubanza urye uhaga unasigaza wa muginga we. Umwana avanayo izo kwaho ngo baka aragitera buretse ni tempo buretse ubundi wariye ntabwo nariye. Avana izo kwaho ngo baka gitera amava abiri mu kirere wa muginga we. Ni tempo arashaka sheri we barara. Iki uretse garukura jyaye tatwinjirira G uyu munsi agashara karaboneka uretse urebe yaragiye kubinjirira kumbe hari irindi G uretse G uretse ninjye uhembwa menshi njye nariye nananyweye. Iri G ryo riba ryanahembwe menshi bose yaripangiye n'akamugiri birimeze neza. Umusa ninjye uhembwa menshi no fayo zatwinjirira G n'ibirara tera umusa yandurije agashati buretse G niryo rihembwa menshi riba ryo ryanariye ngo ryananyweye ariko ubanza ridasigaza naryo turebe ubanza riba ryanasigaje riramutera tempo hasi. N'irindi G ni ikirara bose baramuhamagaye bari mu nzara arimo araza buretse ntabwo wasigaje buretse. Mambo vipi bimeze bite? Boss ahageze abona rwahanye inkoyo, abanza afane. Ni boss, boss abanza afane. Tempo kirara kiramukubita kapowera. Boss bimeze bite? Kirara uretse nakubwira ngo niryohembwa menshi none ariye. Boss ampangira n'akamugi. Boss bagipangiye no ku rumogi. Uretse Tempo ntabwo yumva arashaka sheri we. Tempo nagasa muzuri, uretse ndashaka sheri. Fatirana ihene igiye biba rimwe ruvuna. Boss arabebereka arinjira. Ni boss muko shimusi udashimutwa sheri. Uretse urajyahe ukodesha hano weho? Boss mfite n'akantu akenyereye inyuma mu rukenyero. Ni boss. Uretse turafatirana ndi umukire. Uretse rebe boss, uretse boss arinjira. Uretse rebe urajya ukodesha hano wa muginga, ukodesha ino. Uretse boss, uretse ndi umukire, uretse ndi umukire mwana, ndi umukire. Wewe ndamurasa. Boss bafite akantu agendana kaceceka, bara bakita ceceka ikibazo cyawe. Boss we cyarashe isasu. Tempo cyamukubise isasu ry'inda, cyamukubise isasu ry'inda. Tempo cyaramurashe. Ni cya boss Maka. N'ubutaji ntuzongere kumenyera. Kiramutera kiba cyambaye n'agatise n'agacongo, wagira ngo gisengera muri ADPR. Umukobwa yagicomoye imbunda inyuma, yagikubise isasu. Agicomoye imbunda inyuma agikubita isasu. Yaragihaye ni viva. Gusa Tempo kimurashe ry'inda, ariko ikiza cyari ahantu kimurashe ntabwo yapfa gupfa aka kanya. Abonye ubuvuzi yahita akira nyina akabaho. Bakitaga abashimusi, ntabwo ari bya ngo nimuzaci ku kindi gice. Umusore ameze nabi ariko ntacyo abaye igihamba, nyine arajya kwa muganga barihanduremo. Hari ahantu ntabwo ari mu cyico cyane. Yahagurukije sheri we bagende bave hano. Ni Siniya ku ifarashi. Nsanga kuri Instagram yanjye wanditsemo Siniya nyiri farashi, ukande follow tuhabane hamwe na Smart Guys TV. Niki twanakwamamariza binyuze muri filimi zacu mbibibutse.